Umugabo rero aciye inyuma umugore we, ngo yamwimye ak'inyuma. Bikaba byabereye mu karere ka Gasabo. Uyu mugabo rero ni umwimukira yaje guhiga ubuzima nk'abandi bose. Nuko rero agiye gushaka umugore, areba muri Kigali aravuga ngo oya, abangaba bo bazajya babandongorana ndi kureba. Yigira inama yo kujya kuzana umugore wo mu cyaro, ngo ntabwo bazamuca inkwano nyinshi. Ariko rero uyu mugabo akaba akunda kugira ute? Kureba porunogarafi. Ngo yamara kubireba agashaka kubyapurika. Nibwo abwiye umugore we wo mu cyaro ati: "Mugore wanjye rero uyu munsi urayirigata, noneho turakina udukino nka twa tundi njya mbona ku mbuga nkoranyambaga. Natwe turabinoza, uyu munsi urampa ak'inyuma uranayirigata." Ati: "Se umugore, ni ibiki numva ko nabyumva neza?" Ati: "Ngwino urebe mugabo wanjye, urimo kureba aya mahano, ibi bintu nk'ibi." Nuko umugore aramwitegereza: "Njyewe sinayirigata iyawe, ni igifirimbi, hariho umwanda, sinshaka no kuyireba, nta nubwo n'iyo ubikora ntabwo mba nshaka kuyireba, gusa birandyohera iyo uyikoresheje. Birahagije, wikenera ibindi birenze ibyo, nta buryohe burimo." Umugabo arakomeza aranangira, niko kuzajya yigira inama yo guca inyuma umugore we. Niko umugore we abafashe, nuko umugabo arisobanura ngo: "None se ko wanyimye ibyo nkeneye, abandi babimpaye?" Umugore we nawe ati: "Nunsaba imbabazi ndakubabarira." Ati umugabo ngo: "Mbabarira, ntabwo bizongera, ariko nanjye umfashe unkorere ibyo ngusaba." Umugore nawe ati: "Nta kibazo, ndabigukorera, ariko nanjye ugomba kunkorera ibyo nifuza." Umugore nawe ati: "Ngusabye ikibazo cya mbere, urabanza ujye kwisiramusa ukure icyo gifirimbi, noneho nzajye nkubona nk'umunyamahanga. Nzajye ndigata insiramu nanjye numve uko zimera." Umugabo ati: "Kungoye." Ati: "Nta kibazo, ndaza kubikora." Mu gitondo kare kare nibwo azindutse, umugabo ajya kwa muganga. Agezeyo barayikata, dore ko muri iyi minsi gusiramura ngo ari ukwirinda ngo sida, kandi ntabwo ari byo. Ahubwo ngo ni ukwirinda kubyara benshi, ngo imitsi basigaye ngo bayikata, nibwo bawukase. Umugabo noneho bamaze kumupfuka, agakomeza kureba ngo na porunogarafi. Noneho si uguhaguruka, ati: "Noneho ko nabisoje, wamfasha mugore we?" Umugore ati: "Ngufashe kandi ufite igisebe, ubwo urumva ari ibintu urimo ari byo?" Umugabo niko kurira, umugore agira impuhwe ati: "Reka nze nguhe, uri umugabo wanjye narakwishakiye, ibyo birakubaho ni akazi kawe." Umugabo niko kwihandahanda akozaho udutoki, nuko ibiraturitse ngo ba, noneho ibibaye imyase, asubiye kwa muganga.